kwa agenda nye mani wa mugisha Pastor Bea nina wa mahanga yose katolansi kakiri hatuji. Imana iguhe umugisha, turashimiye by'umwihariko nyakubahwa honorable. Harya nubwo arufashe bibiliya n'ibirego biroroshye, ndamubaha cyane n'ingabirano yo guca bugufiya. Reka nabazamuka turonze mu izina rya Yesu mu kibayeho. Haleluya! Imani umugisha ariyo nyakubahwa wacaturemiye wadufashe gutumbereza bya byuma byakozwe n'abazungu. Nyakubahwa Vesa mu kibahiro kimwe niwe yaje atumbereje twe dusinzira dukanguka nawe naturamutse. Ndumwe mu bemera ko Kristo yapfuye nyuma yo gupfa akazuka, nyuma yo kuzuka akajya mu ijuru, nyuma yo kuba ari mu ijuru akazabazaza kututora. Haleluya. Nyuma yo kubyemera nemeza yuko ntegerezwa no kubibwira abandi bantu kugira ngo nabo babyumve ko ayo makuru ariho. Rero Data mu ijuru abaha umugisha ubwo tugiye gusangira ku ijambo ry'Imana. Bishop yabivuze kujya niwanyobora uko umwuka nyobora kandi abona ari bunyobore neza. Kubera saa kumi n'imwe bagiye kwirangira uburyo umwuka ari bunyobore. Haleluya. Kandi byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Tugiye gusangira amagambo y'Imana mu kuntumira bambwiye ko ari igihe cyo gushimira Imana aho Imana yihesheje icyubahiro igatangiza umurimo hano. Rega ubu ntabwo ari Bishop biteye yawutangije, ni Imana yatangije umurimo. Gusa yabonye muri abo kwizerwa irabahamagara abandi mirongo ibiri na bangahe kugira ngo igire icyo yikorera ko gihari cyari gikenye. Rero tugarutse imbere yayo tuje kuyishimira imirimo myiza yakoze. Niba Imana yaratangije umurimo hano ukaba uhicaye buryo wari ukwiye kubizamurira icyubahiro ukavuga ngo Data uhimbazwe ukuri Imana igira neza. Reka mubwire bitarasohora ibyo Imana yavuze, umugambi w'Imana utarasohora, Imana yacu ihimbazwe. Imana yitwa Imana igihe ukiri mu bugaragwa, ikitwa Imana utangiye warangiza ubugaragwa ugasangira akitwa Imana. Haleluya. Nicyo kintu kitajya gihinduka ku isi, ahubwo umugaragu w'Imana Dawidi yaravuze ngo mbuzuko mwita mwita ya gusa. Kubera iki? Imana ni Imana. Abanyegiputa bari mu Abisirayeli bari muri Egiputa bariho barababazwa, yari yicaye ku ntebe ari Imana. Imana mu bumana bwayo iza kubona yuko Abisirayeli bariho barababazwa, ihagurutsa Mose. Haleluya. Ihagurutsa Mose aramubwira ngo genda ujye kugira gute, ujye kumurira y'ubwoko bw'Imana. Bwira umwegeranye ngo Mose ni wowe. Haleluya. Mose ni Bishop wano, ariko nawe muri wa murima wawe uri Mose, mu rugo iwawe uri Mose, ukasukora uri Mose, ku ishuri wiga uri Mose, uwo mudukurikiranye wese ugasanga ugutambuza kuri Mose mu rwawe ruhande. Hari ibintu shitani yagiye aranyukanyuka shaka kukubwira ngo Imana igiye kuguha ububasha bwo kubikura mu maboko y'Abanyegiputa. Iyatangije umurimo niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Haleluya. Hari impamvu suko batasengaga ariko hari icyo Imana yashakaga gukora. Imana yacu ihimbazwe. Kuva yo ibice cumi na bitanu, ibice cumi na bitanu turi gusoma umurongo wa mbere
nuwa kabiri sabe pastor be yasomere usome mu izina rya Yesu. Amen. Yo yo twese tuzakuvuga ngo amina byari kundemerera. Aha umbe ku yagiye ndayigusabiye kabana ntabwo gambe bari bafite ubwiguha ariko mbaye ndisabiye. Indirimbo ya Mose bakize abansi. Bakize iki? Abansi. Indirimbo ya Mose bakize abansi. Maze Mose n'Abisirayeli baririmbira Uhoraho indirimbo. Bati ndaririmbira Uhoraho kuko ari intsinzi y'agahebuza. Ifarasi n'uyigendera ko bari yabinoze mu kiyaga. Uhoraho n'inkomezi zanjye ni indirimbo yanjye. Umpindukiye agakiza. Uwo ni we Mana yanjye, nanjye ndamuhimbaza. Niyo Mana ya data, nanjye ndayishyira hejuru. Amen. Imana iguha umugisha. Zaburi 75 umurongo wa kabiri. Zaburi 75 umurongo waho wa kabiri. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Mana turagushima. Turagushima kuko izina ryawe riri hafi. Igihe nashinze nicyashika. Igihe nashinze nicyashika. Nzocimanza ziroranye. Nzacimanza ziroranye. Amen. Yesu akumugisha. Amen. Aya ni yo magambo nzakoresha kuri iyi minsi ibiri. Nga soza tugatandukana mu mahoro. Tugakomeza umurimo w'Imana. Mana yacu ihimbazwe cyane. Amen. Njagira impano najya nirata yo gusengera abarwayi. Birashoboka ko Imana iri buyinkoreshe mo kayita ikoresheje nta rubanza. Ngira impano y'ubuhanuzi. Mana yashobora kuyikoresha nita ikoresha nta rubanza. Ngira ivuga butumwa. Mana yashobora kuyikoresha nita ikoresheje nta rubanza. Ngira iyo yakasiri byo kuganiriza abandi. Mana ikoresheje nita ikoresheje nabwo ntacyo. Jewe ni imbere y'Imana ngo nyibere igikoresho kandi nta gikoresho gikora icyo cyishakiye. Imana yacu ni mbaza. Amagambo twahereyeho ari mu gitabo cyo kugira gute cyo kuvayo. Bibiliya iravuze ngo indirimbo ya Mose. Haleluya. Indirimbo ya Mose ni cyo Bibiliya ivuze. Ivuze ijambo rivuga ngo indirimbo ya Mose. Muri iyi ndirimbo ya Mose dusanzemo amagambo akomeye avuga ngo ifarashi n'uwihetse wabirose mu nyanja. Aya magambo niyo nshaka kuza gukusaniriza hamwe ndirimbane na Theo yandi n'ibivangwa nibutse iminsi ya kera. Muramburiye amaboko ndavuga ngo ntushinge ku kurima. Haleluya. Muri make Abisirayeli bariho barababazwa mu bintu bya mbere. Imana yacu tugirire neza. Abisirayeli bigengesera amategeko kubera imbaraga z'abanyegipfu. Bakabwira umuntu ati uyu munsi uracyatura amatafari 1000 kugira ngo imbaraga zabo zitabakoraho agacyatura 1200. Kubera bari barababitsemo ikintu bita ubwoba, hejuru y'ubwoba bashyiraho imbaraga nyinshi. Babakubita ibiboko barabababaza. Umubyeyi yabyara bakavuga ngo yabyaye iki? Yavuga umuhungu bagahita babwira. Muri uwo mubabaho, te pire fora grera do tal. Muri ako gahinda, muri uko kubabazwa, baza kumva umugabo bita Mose arabakumbuye. Mana yacu tugirire neza. Reka mbakuye muri Egiputa firi yo muri Isirayeli. Nzinyaga sasa. Muri sambaraga z'abarosi. Muri ahantu utaterera imbere. Muri ahandi wambari guturikiza ku gisusu. Muri ahandi hagati y'abansi n'abarosi.
ishimwe nibutse iminsi ya kera uramuriya amaboko mbonye imirimo yawe ndatangara kumenya imbaraga z'abanzi bawe irabangwa ndetse n'umuhana kwa Karoli manuke filiya kwa Bitenge ngo ukuze yuko wava gukomeye lesine dota ya mandorbe mana ushimwe kukurima kuraka kanu njamunda kukabwirizaho iyi ndirimbo ya Mose iteye ubwoba nta mariage yari ibaye batambuka ikiyaga irya nyanja bayambutse mariage yari itaraba nta muntu n'umwe muri bo wari urose kontra y'akazi nta n'umwe wari wujuje inzu ngo ariko bibuka iminsi ya kera bareba imbaraga abanyegiputa bari bafite ariko hari abantu bari hano bwira uwo mwegeranya tuwo mwavukiye rimubona gihari samusubira aho hantu n'abadukurikiranye bakumve uwo mwavukiye rimwe arataha ngo bareba imbaraga abanyegiputa bari bafite bareba uburyo bari barabatesheje bareba akababaro bari barabashizemo bareba yuko n'umwavu wo gufumbira cyangwa se babyita gufumbira iwacu wabana nshaka kujyana umwavu mu murima wo gufumbira haleluya noneho menya amakuru neza yuko ushobora no kurima niweze kubera imbaraga z'abanyegiputa zifata inka yari igiye kubyara inyana ikabyara ishashi ariko abantu ni umutima navuze ngo imana ni inkoresha ngahanura ngahanura itankoresheje ntabwo haleluya kandi ukumva akakizwa n'inyungu ye si iy'iwanyu ari abari mu rusengero n'abari hanze uko naze ndi munini niko ndi butahe iyatangije umurimo niyo kugira gute niyo kuza ku neza yawe urakizwa cyangwa umureka byose urabyemerewe kuko mu bintu imana yatanze ni inzira zibiri rero ngo ubwize zibiri urahitamo iyi cyangwa itemi ibyo rero izo nzira uzaba waciyemo iyita kimanza zigoramye niyahagera izamenya icyo gukora haleluya twibutse iminsi ya kera uramburiye amaboko neza imirimo yawe muri icyo mvuga ndatangara ntumirwa mpita mfata umwanzuro wo kutaza kureka miriyamu na Mose ngo bose bahangarikwa no kuvuga ngo ati heaven glory church ndakubaze bwisho oho byarakunze kwihagarara inyagasazi abantu ko batsiri cyangwa dutahe uwo Mose na Miriyamu bibuka ibibako byagaga mu bitugu byabo ngo bibuka uburyo bajyaga babakubita bari ku mafarasi ngo babonye amafarasi mu magambo bavuga ngo Mose ni ibi bibako tugira ko njye dukwitwe byo ku mafarasi murege putaga ko zabagayo bibiliya bavuga na Mose biramucanga ngira umwe ajyanye ngo birashoboka ko byagucanze ariko uku ni ukwezi kwa nyuma ko gucanga ni ukwezi kwa nyuma ko byagucanze
mpangu waru ipindi aru kujirangi bintu bantu bagume bicaye ahubwo yaje kwihesha icyubahiro Basa bakome bagiye guhinduka boroheje abitwaga abanyarusha Imana igiye kuba promotinga ibashyira ku rundi rwego kugira ngo badasuzuguro kugira batobore Imana mu jisho bamwamuye bamanye abantu n'ubunini ntaho bikora n'abantu bafeke n'abantu basase n'abandi bisase bahamagaye byerekeje iwabo natwe tugahabwa agahembo imbere Abapagani neze ya kasaka
numva neza kasanga ari mu bapaga neza ya kasanga Ndagaruje mu izina ryawe, rekura, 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 rek